iyo nzu yariri mu gusudirwa mu murenge wa Kimisagara aho kano kazo gasanzwe gakorerwamo ibijyanye n'irembo ndetse no kwishyura amafaranga ya Equity Bank ngo baza gutungurwa nuko warurimo gusudira bashidutse iyi nzu yose isifatwa n'inkongi bamwe mu baganiriye natwe umva uko babidutangarije ndetse ntibatinya no kuvuga ko warurimo gukora bino bikorwa byo gusudira ino nyubako n'ubusanzwe ngo ibyo yakoze ari ubujiji ngo kuko atakagombye gusudira inzu yari yometse y'ibipapuro byo bafata nk'intandaro y'uyu muriro ngo bahise birwanaho bakashaka ibitaka ndetse n'amakizimyamwoto polisi ikaza kubunganira iyi nkongi ikabasha guhoshwa inzu yose itabashije gushya narindi gusurika ingorofani za mutsinge zararuguru mbona abantu barahuruye nyaza ahangaha mbona mbona umuriro watse turazimya tubanza kumena mu mucanga umucanga biranga tubonye amazi araruguru do niyo twitabaje niyo hajimije ariko nyine bigaragara ko bitabona inkongi y'umuriro ko kukora bigaragara ko basudiraga cyose yakorerwaga bikize nabonaga ni ibintu byakenka urusa ko byinuze ibintu by'impapuro ntabwo mbizi ni akantu ka Equity aka ngaka babitsamo bakanabikuza bigenze bite impunzi itagite ni ukuvuga ngo njyewe nari ndi kuzamuka ngeze hano ruguru mbona ahantu hari gushya twecyo dukoze nk'abaturage tuba tugomba gutabara ku gihe turaje tubona ibintu byabaye kare icyo dukoze ni ukuzana umucanga biranga tuzana n'amazi biranga ariko kubwa amahirwe bije kurangira nyine byakunze hano ahiye ni kiosk yonyine naka nkakonyene gahiye to ureke kongi tewe niki inkongi yibuna nawe urabibona nawe utwika ngaho isho umwotsi urareba ni ibi bintu bibiteye ame ngebe nawe ureba nga bari bari gusudira ibi ngibi basudira ngo nakorwa iki kugira ngo hirindwe inkongi nkizi urabona ikintu giteye nk'ibi ngibi iyi nkongi y'umuriro giye kubwanje wenda kubushishoze nkoze ndabona bitewe n'abanga bari gusudira ko nago babanje kunegosya neza ko ibintu bagiye gukora karikire basudiriraga mu mpapuro kandi mpapuro nago zikorana n'umuriro noneho rero kuko ahangaho urabona aho inyuma hariho umutse ibipapuro bye bigaragaza akazi bakora noneho basudiye hashyushye inyuma ibipapuro bita byaka ibipapuro byatse bita bikongeza n'iby'imbere njye niko ndi kubibona nuko njye ndi kubibona rwose kuko nta kuntu wambwira ngo ufate umuriro none se igipapuro n'icyuma basudiriye mu bipapuro nawe yabikoze atabanje gutekereza ariko nyine burya ubujiji buta nyuma y'uburage nyine ni kwa kundi ariko nawe buriya nawe arabibonye n'ubutaha ntabwo azabyongera yewe uko mbibonye nsanze hano hantu hari gushya ariko ikibiteye ni iriya suderi bariho bahasudirira kuko basudiriye mu mpapuro ubwo rero bityo dufata umucanga turazimya n'amazi turazimya none turabona hazimya kubera ko twashyizemo imbaraga n'ubushake polisi itabariye ku gihe kuko ihageze birangiye tumaze kuhazimya ni ukujya bafatira ahantu umuriro byemewe kuko urebye wasanga ari uko baba bakubaganije inshinga bagafatira ahantu umuriro bitemewe twagerageje gushaka uwakoreraga muri kano kazu k'irembo adekarara ndetse anikoresha banki ya Equity ntitwabasha kumuca iryera yemwe n'uwasudiraga yari yamaze gukuramo ake karenge mu gihe bimwe mu bikoresho yakoreshaga byo gusudira byahise bijyanwa n'imodoka y'isuku n'umutekano mu murenge wa Kimisagara mu gihe inzego za polisi ndetse na RIB bagikomeje iperereza kugira ngo bamenye nyirizina icyaba cyateye iyi nkongi amakuru mashya turaza kumenya ku cyaba cyateye inkongi ndetse n'ibyatukiriye muri iyi nyubako tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya cataha BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni bamwe mu bakorera muri gare ya Kibeho iherereye mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda bakomeje gutabaza biturutse kuri bamwe mu bakozi ba sosiyete zitwara abagenzi bakomeje kujya gutangirira abagenzi hanze nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo ikibazo ni uko nanjye mva mu rugo saa kumi n'imwe nje mu kazi nagera hano muri gare nkabura umuntu n'umwe naha na serivisi abakozi ba kampani baba bibereye ku muhanda ahantu bakorera kabuza abantu gutambuka nimugoroba nibwo umuntu aba akinze saa cyenda nawe turikingira kubera ko tuba twabuze abakiriya bazamutse bagiye ku muhanda urareba nyine hano baba barwanira abakiriya iyo babonye umwe azamutse n'undi ahita agenda ngo abakiriya ngo babuze bahita bajya kubatanguranwa ku muhanda natwe ubwo tugahita dukinga kubera ko n'abakiriya tuba tureba hano baba bahari
Uruka nuko tubura amafaranga nk'iyo Rwanda Revenue itudukingisha ngo nidukinge ngo nago tujya twishyura imisoro hano muri gare tukishyura abaducungira ibintu byacu kwabuza amafaranga tugakora ku mufuka. Nk'iyo habaye isengesho hano kibeho nibwo tubona abakiriya na kundi kuntu twabigenze. Dufite nuko wenda nk'andi mu magare hose ubusanga akora kugeza nimugoroba ariko angana uvuga ngo saa cyenda bahita bazamuka bakajya ku muhanda mu gitondo tukamanuka asanga urumva yuko dukora amasaha make ngo bahita bajya nko ku muhanda bakajya kubirwanira abakiriya yego asanga natwe ntidukora wenda ngo bibe bidushimishije mpamvu mudakora nuko nta bakiriya baza n'aha ngaha se nicyo nuko bajya kubatangurirwa ku mihanda bakiriya ntibagire muri gare. Ni ukuvuga ngo wenda buriya hari nk'abantu hari nk'umuntu ushobora kuba atazi nko muri gare kwabona ko mu gitondo baba bari ari ku muhanda gusa nk'umuntu ashobora nko kuza nko kujyana nka kuriya agasanga nta muntu ahari bibere nko ku muhanda urumva ko kiba ari ikibazo kitaba cyoroshye. Bakomeza basaba ko hakagombye ko bagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo aba bakozi b'izi sosiyete bajya gutangirira abagenzi hanze bashobore kuba babicikaho. Nifuza ko mwatuvuganira ubuyobozi bukajya bugeramo hano bukajya buza izo modoka zihagaze ku muhanda bukazandikira babandikira imwe kabiri bahita batuza bakaza ku muhanda bakagaruka muri gare. Bakorera kampani ya Horizon Express na Volcano zose ni kimwe ni zirazihuje baba barebera ku jisho bose ni kimwe kuko tuba twifuza ko ibintu babishyira ku murongo ugasanga wenda igihe cyose imodoka zose zigakorera hano igihe cyose nta bavuga ngo barajya ku muhanda ibyo tuba twifuza. Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Ni umuhanda uri gukorwa n'abaturage batishoboye bo mu murenge wa Nyamirama mu kagari ka Gikaya binyuze muri gahunda ya VUP ngo gusa bitewe n'ubutaka bugaragara muri aka gace bakaba basaba ko washyirwamo raterite ngo kuko nubwo uri gukorwa mu bihe by'imvura ntabwo biba byoroheye ibinyabiziga kunyuramo icyo bo babona nko kudindiza ubuhahirane hagati y'abaturage bawukoresha. Abaturage icyo baba badusaba kenshi barashima ibyo dukora kandi namwe uko mwabibonye mwumvise mudushima n'abandi benshi banyuraho badushima ko dukoresha uko dushoboye kugira ngo umuhanda ukire bitandukanye no kuba busanzwe. Uramutse ugiyemo gravier waba ukize burundu. Habonetsemo gravier yongera hejuru y'ubu butaka waba ukize burundu kuko iyo imvura ihise nyuma y'iminota 20 haba hamaze kumuka abantu bakazamuka kuko uramena amazi kuri uyu munsi. Nta mazi na make ahagararamo rero. Abaturage bakadusaba ubuvugizi kuko baba bazamuka tanga muri raporo dukora buri kwezi. Tubisaba tugereje icyo kibazo cyacu. Si kuwunda abaturage aho dukorera tubasha kumvikana nabo tubasaba kuwitaho. Tubasaba kuwitaho mu gihe hatarakorwa ibindi bikorwa remezo birenze ibi ngibi kuko ikigaragara mu bihe bikurikira hazakurikiraho na kaburimbo. Ko igikorwa remezo cyatangiye gutya gitunganya ahantu hakurikiraho ikindi gikorwa remezo kirenze kirakorewe. Ni iterambere ry'uyu muhanda dufite. Abaturage bamaze kubona ko umuhanda ubaye mwiza, icyo cyifuzo barakigize cy'uko bakongererwamo garaviye bitewe n'iterambere ry'ibyo babona bibagira uwo mumaro bitewe n'uburyo bw'uko bacamo. Mbere bacagamo imvura iguye bikabisayo, ntibabona aho bacisha amagare cyangwa se ntibabona uko bahahirana bitewe n'uko babuze aho banyura. Ariko bamaze kubona hari igikozwe amazi aca hirya no hino byatumye bagira ikindi cyifuzo. Baravuga bati ibyo ari byo byose habonetsemo garaviye byatuma ubuhahirane. Kubera ko aha mu cyaro niho haboneka niba ku gatoki kabonetse akajyana ku isoko wa wundi wo ku muhanda akabona uko agahaha bigatuma bigira umumaro muri bihwanye na bijyanye na wa muhanda. Habonetsemo garaviye rero twiyumvamo neza yuko haboneka n'irindi terambere ry'ibijyanye n'ibinyaruziga bishobora guca ahangaha bikagera i Rwamagana kandi iterambere rikaza mu gihugu. Ni mu gihe ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirama Karurangariwo agaruka kuri iki kibazo yavuze ko bigaragara ko ukwiye gushyirwamo raterite ngo gusa mu ngengo y'imari ya VUP bikaba bitarateganyijwe ngo bakaba bagiye gushaka ubundi buryo byakorwamo. Hari ibyo twe tubona nk'iterambere ry'umuturage. Kenshi umuturage iyo amaze amajyambere arihuta cyane, wabonye amashanyarazi ejo ahita akenera amazi agakenera n'umuhanda mwiza.
Buriya intambwe ya mbere yo kugira ngo uyu muhanda byibuze no mu gihe cy'imvura ubashe kuba nyabagendwa, kandi biragaragara ko no mu gihe cy'imvura umuntu abasha kugendaho, ariko natwe turabibona ko haramutse hagiyemo karaterite uyu muhanda rushaho kuba mwiza cyane. Twebwe mu ngengo y'imari ntabyo dufite, ariko mu gukora umuhanda wa VUP dushaka gake gake aho tubona hangirika tube twagashyiramo, ariko bitavuje ko umuhanda Gikaya Rwamagana ni umuhanda uhuza akarere ka Kayonza na ka Rwamagana, kandi imihanda ihuza uturere ibiri muri priorite z'igihugu kwa kwihuza uturere dutandukanye. Cyo tuzasaba ko twumva ko uriya muhanda ukwiriye kujyamo na karaterite byibuze kugira ngo urusheho gukomera no kugabanya ubunyerere, ariko kugeza aya magingo twa tutaragira icyo tubikoraho, n'ubwo buvuzi twa tutarabukora ko twajya ngo tubanze dutunganye natwe mu bushobozi bwacu aho dushoboye. Kuba uyu muhanda uri gukorwa uhuza uturere twa Rwamagana Kayonza, mu gihe waba ushyizwemo raterite bikaba byarushaho korohereza abawunyuramo n'ibinyabiziga mu bihe by'imvura, ndetse ntiwangirike, ari nako bizamura ubuhahirane hagati y'abaturage b'utu turere. Vigence Mubasha Nkwaya mu karere ka Kayonza mu murenge wa Nyamirama ku bwa BTN TV.